nose uragira nkubwire ko usana na Nyambo posting ifoto yambaye ubusa yako se Nyambo ramubaza iki kare Nyambo nakasa mutwe aya Nyambo twanabipfa manye gute Nyambo uri kumva Nyambo ngiye cyambere uri kumva bamugiye kumuvugira Nyambo ndi umufana we ariko kuba uri umufana we ntago bivuze ko yafata ifoto nkiriya umuntu umaze kubaka izina agafata ifoto yambaye ubusa akayipostinga hanze ariko nyine nawe rero uraje gutekereza neza mwana ni Miss agenda Miss sawa nyine mani intare y'ingore ndayifana bani byadanje sinzi ukuntu nabikubwira uwa kabiri ni Miss Nyambo wabasha kudukinira akantu gatoya intare y'ingore yaba yarakoze ukumva karagushimishije ntabwo nabishobora mani ntabwo nabishobora nyine gusa nyine ariko ngo kwambara ubusa kwa Nyambo ngo wabikora yewe asebye gutyo no comment kandi moya makuru ndabazi ariko sister utanga impano nkiyi ariko mwabisaza mwabana bacu murabararuye sister yewe wese n'umusore papa we n'umusore ponye se ni umusore pe akimara kumbyara nyine yahise yibera umusore musho no gura mugateretana wenda ariko ntibizabeho mwese mukurikiranye Java TV Rwanda umunsi kundi ni mutarakana subscribe yikane kugira ngo ukomeze gukurikirana story dushyiraho zigiye zitandukanye uyu munsi twabazaniye umutumirwa yatangiye yibwira abafana badukurikiye nitwa Anje Anje amakuru ni meza mana urasa neza na munyamakuru ujye ubwira umuntu kasa nabi aya usa nabi nabikubwira nta munyamakuru ujye ubivuga nk'ibyo nose uragira nkubwire ko usana na Nyambo posting ifoto yambaye ubusa yako se Nyambo ramubaza iki kare Nyambo nakasa mutwe aya Nyambo twanabipfa manye gute Nyambo uri kumva Nyambo ngiye cyambere uri kumva bamugiye kumuvugira Nyambo ndi umufana we ariko kuba uri umufana we ntago bivuze ko yafata ifoto nkiriya umuntu umaze kubaka izina agafata ifoto yambaye ubusa akayipostinga hanze ariko nyine nawe rero akose mani ngiye reka nkubwire ngiye ntabwo ukunda abanyamakuru ubundi uturumyaye n'uduki ubu iyi foto ni mbi nyine nawe ndebera umuntu uri kureba ku kiganiro reba iyo foto iri muri screen ngo Nyambo ntago yambaye ubusa ubuse reka tuvuge wenda igutwaye iki uramufana birumvikana aramutse akubwiye ngo nk'umufana wanjye duherutse tumenyereye ko ayandi makipe abantu bafana amakipe yisiga amarangi Nyama akabwa ati nashaka ko twifotozanya wambaye ubusa nk'ubwo yambaye wabikora kumva umubiri nuwe Nyambo ibintu akora babizi ntago Nyambo kushatse kumufata nk'umuntu utagira ubwenge ibintu akora arabizi bigutwaye Nyambo ubwenge arabufite kandi anatubwira ibintu bizima ariko ntago bivuze ko yafata ifoto nk'ira akayipostinga ariko mwagiye muvuga yambaye ubusa abanyamakuru muvuga ibintu bitabareba ahubwo njemba mbona abantu nimba ari ukuba bajabiriye bazi ibyumba za Nyambo ntago bikureba ibyo biramureba ntago bikureba manje mbaza ibyumbaza niba utanambaza ubyihorere nagira nkwibarize rero tubivuge tubisubire ejo bundi ko nakubonye wihaye Juno na Joyeze bimeze bite nabyo biri mu bintu byatumye nguhamagara kuri iyi mihanda umwana w'umukobwa waramwihaye naye ariko ndi umukobwa Joyeze naramwihaye kubera ko icyambere mane reka nkubwire abakobwa benshi bambara ubusa uri kumva bafite ibyiza berekana Joyeze ari kwerekana iki cyiza inshuti yanjye ngewe umukobwa turamutse duteretana akambara ubusa my friend reka najya gushaka mansera ni wowe nyine Joyeze aradusebya Joyeze arisebya uriya mwana w'umukobwa kuri Juno kizigenza n'imisi ahubwo mufite amashyari niko yakubwiye se Juno yabikubwiye cyane yabikubwiriye he reka nkwereke ufite nimero zose muhamagare mana yanjye muhamagare mu kiganiro se muhamagare nta kibazo oya banza buretse Juno natubwira yuko akunda Joyeze uri kumva ako abanyamakuru bundi oya banza wumve ntabwo uherutse kubona Nuza ntabwo uherutse kubona Away na Juno batandukana kubera iki kubera urukundo bagiye gukundana niko bakubwiye se niko bakubwiye ariko abanyamakuru mutara amakuru neza amana nje nk'umunyamakuru inkuru zose mazifite ahubwo uba wihaye abantu uvuga ati inkuru zose nazo ufite ahubwo amakuru nayo ufite wowe uri kumva ngewe inambaza ibibazo byinshi mani wowe you making sure neza ibintu ugiye kuvuga uvuga ati naye ndashaka gushora urukundo we na Juno abimenye ariko ibyo umva mani Juno aranduta mani sinzi uko nabikubwira Juno aranduta kabisa uri kumva ntabwo ndamubona
gusa ni umulegend man. Nubwo nyine Rocky sinzi akantu navuze ari filme nabonye Rocky aravuga we niba utarya urukwavu uri kumva ngo jya wemera yuko ruzi kwiruka. Niba nawe utarurya jya wemera yuko ruzi kwiruka man. Niba utarya n'ifi jya wemera kiryoha. yewe nuko ejo bundi dore imbogo yihure na Bruce Melody bakora akantu biraca ubundi dore imbogo ngenda namufana reba dore imbogo ubu niwe wavuze ati Joyeuse wakasa mutwe we Juno nago muberanye nta kibazo ariko ibyo ngibyo birandeba mani reka nkubwire yewe Joyeuse uri kumva Joyeuse Juno namukunze mani nyine sha Joyeuse mani nago ibintu arimo n'ibyo azi ahubwo niba mani uri umunyamakuru wowe uzagenda ukoresha ikiganiro Joyeuse atubwire ikintu abatekereza ngenda ashaka kuzabahuza na Joyeuse mani Joyeuse azagukubitira mu kiganiro Joyeuse sinzi n'ibintu abatekereza mani buriya Joyeuse abatekereza neza uriya mwana ni Miss agenda Miss sawa nyine wande the Miss sha ese Ange ngenda gira nkwibarize ko mbona ufite telefone nziza ndagira ngo tubwire inzira wayikuyemo tumenyere ko abakobwa nkamwe muba mufite ibisaza mwinjiriye ndagira ngo ubwire abafana badukurikiye ukuri kose. Iyi telefone ni gift ni impano sister yampaye nta kindi nibyo ngibyo no comment abanyamakuru ndabazi ariko sister utanga impano nk'iyi ariko mwabisaza mwabana bacu murabararuye sister yewe papa wese n'umusore papa we n'umusore wanjye se ni umusore pe akimara kumbyara nyine yahise yibera umusore musho no gura mugateretana wenda ariko ntibizabeho nta kibazo dukomeze manye dukomeze. None se Ange birumvikana uracyari umunyeshuri ubifatanya gute gufata kubutunze telefone nk'iyo ngiyo mwarimu wawe adatunze? Ibyo nta hantu bihuriye ariko gutunga telefone no kwiga nta hantu biba bihuriye manye. Ariko nje ari ikintu ndi kwibaza uri guca ku ruhande iyo telefone ngemerutse kumva udukuru turi guhwihwisa hirya no hino washwanye n'andi materi kubera telefone ibyo bintu waduha amakuru ya nyayo niyo wabikubwiye se ni materi abanyamakuru ntimukajye mubaza ibintu by'amafuti bazi ibindi byo ngibyo tubisimbuke tunaga rutuntu twabo nta n'utwanjye sibyo ko bana benshi ubundi se wabikuye ariko nje abanyamakuru ntago nje inkuru nayoberwa wihaye ibintu ngo no ngenda bikubwiriye nyirabyo nta byabaye ngakomeza ntabyo. Okay Ange tumenyereye muri sinema nyarwanda nuhe muntu ufata nk'intangarugero ubona ukora ibintu birenze uvuga ati uyu muntu ndamufana cyane? Abantu mfana ni abantu babiri. Yego wa mbere Intare y'Ingore mani Intare y'Ingore ndayifana abandi byadanje sinzi ukuntu nabikubwira. Uwa kabiri ni Miss Nyambo. Wabasha kudukinira akantu gatoya Intare y'Ingore yaba yarakoze ukumva karagushimishije? Ntabwo nabishobora mani nyine gusa nyine ariko ngo kwambara ubusa kwa Nyambo ngo wabikora yewe asebye nuko twabivuye wakomeje ibindi mani. Sawa nyine ndagira ngo dukinire akantu gatoya ku Intare y'Ingore ko mufana bivuze ko nzi ibintu akora mani ubutaha uzabimbaza nzabikorera. Ewe umutumirwa we nakasamutwe none se ndagira ngo mu bahanzi tubwire umuntu wumva ubona nyine ukora ibintu bikubiye umuhanzi ubona nyine ukora boro zirenze mani umuhanzi ukora boro zirenze se ubu nini reka nkubwire wikumva mani so nkubwire karinde mani kandi ikibazo urimo uramubura ariko ngiye ntabwo mubuze mani ndamuzi ahubwo mbuze uburyo bitewe n'ukuntu nyine arimba ibintu byadanje mbuze uburyo muvuga mbuze icyubahiro muha ngo ndabivuga gute ubona nyine ushaka kumuha ibintu biri hejuru hasi ngiye mbona wigize akasamutwe iki wibisaka nyema nkubona uba wigize akasamutwe munuze mu bahanzi ugenda wandika muri comment nimba wenda umuhanzi umukobwa yikundiye umuhanzi ukabigaruka uvuga ngo uyu muntu ngaba ntago bagakundanye ni bakabaye inshuti
ibyo ariko ni comment kari akantu kaba gasobanuye comment mayi nicyo kaba kabereye. Niwe muntu ugitanga comment zikarishye. Ntabwo ziba zikarishye. Niba badusabye comment bagomba gutanga like nkatanga na comment ndi mu mutwe. Sibyo? Anjeruka kurira byari. Uheruka kurira byari. Cyane kera cyane. Hari habaye iki? Nyogokuru yari yapfuye. Se kubiseka. Ndabiseka bari. Nyogokuru yari yapfuye. Kera nta n'umuntu wenda muri ayo mu rukundo gutere mu nse bigutere kurira. Ntago ntabwo njye imyaka yanyu ndayigeze.